yagize gutya afata umwana w'umukobwa aramuterura amutwara i Kanombe. Ntabwo uyu munsi nabwiye ko ntari buze kunyura uruhande. Murebe ngiki cyumba, ahangaha ni ku muntu bita ni kuri hoteli i Kanombe kwa Bamporiki, niho ya mpano yatwaye umwana w'umukobwa. Noneho uyu munsi ntabwo yafashe video, ahubwo yabikoze live. Urumva kunyumva? Musharingi live. Ngo dufatanye yengeye kwamagana cyangwa yengeye kwanga turamagana. So ibingibi ntabwo ari ibintu ntabwo ari ibintu agomba guceceka. Dore banyarwandakazi mwirebere. Ngibi nguyu ya mpano. Ibi ni ibintu by'umwana yakoze ku wa mbere. Turi kumwe? Abantu murihe? Turi kujyana? Abantu mwe nababwiye ko ntashobora kubyuka mu gitondo. Ntabwo ibi bintu ni mushaka kubitwara gutya nuko bimeze, kuko gufata amashusho y'urukoza soni ntabwo uyu ni ya mpano, ntabwo ari ya mpano. Ndi kubaza, uyu ni ya mpano ntabwo ari ya mpano. Nejo bundi kuwa mbere. Nejo bundi kuwa mbere bro. Mutapinge screen. So niba umuntu ashobora gukora same thing, none ko ibingibi yabikoze live, harafungwa nde? Yabikoze live, ubu ngubu noneho biragenda biti? Ibingibi ntabwo ari video yafashe ngo azibike muri telefone. Turasaba, turabaza, iyo umuntu yakoze ibikorwa by'urukoza soni noneho live, ibingibi turabyita ngo iki? Biraza guhebwa igihe gisobanuro. Dutegereze noneho hategurwa abandi bantu ari buje kurega nabo bafungwe, nkuko tuzi ko hariyo abafunzwe. Asuzamuka, ntabwo ndi kukubona, shyiramo request gato. Ndi kubaza, dutegereze bongere bakreye abandi. Nafashe umwanya ndatabaza ngaragaza ko simani ko ntari kukubona je. Nabivuze ejo bitwara gake, ntabwo ngenda bizi uje gukora ubuvugizi no guhagarika ibintu nk'ibi ngibi uko bigenda. Ariko si uyu nguyu ntabwo ari ya mpano muri hoteli kwa Bamporiki ejo bundi kuwa mbere. Nguyu ya mpano, ngaya mashusho ye yara streaminze, yagiye live. Ntabwo ndi buze kugaragaza amashusho y'umwana w'umukobwa, ntabwo nabikora, ariko turasaba n'ukuri ko Imana ibi bintu it's so fucking disgusting. Ubu noneho hagiye gushaka abandi bantu nabo agenda bashyireho ibyaha batware mageragere. Nibyo mutapinge screen, ntabwo ndi kubona abantu. Mutapinge screen, ntabwo ndimo kubona abantu. So yego gufata amashusho y'urukoza soni ntabwo bigize icyaha da. Hanyuma muze kunsobanurira abantu muri gushyira muri request mwamase mwe muri kinkeneye abantu bazima bashobora kuvuga, ntabwo nkeneye mwebwe. Nkeneye abantu bari active apanamwe. Mumbwire ibingibi byo turaza kubyita uruhe rurimi. Mutapinge screen. Ubu agiye gushaka abandi bantu arega, abandi bantu ashyiraho ibi bintu
ni bande araza kubishyiraho bande ko aya ari amashusho yafashe live yifatiye ibingibi ni live ya streaming afata umwana w'umukobwa amukoresha streaming n'ubusa mu bwambure yafashe umwana kuwa mbere ibingibi ribu niza kubyumva mugende ku munsi wo kuwa mbere ya mpano yafashe umukobwa Buriya ya mpano yafashe umukobwa ku munsi wo kuwa mbere birababaje ibintu ariko ntabwo ari ibintu ngiye gufata ntabwo ngenzi gufata site ntabwo ari ibintu byo kwihanganira so kuwa mbere afata umukobwa aramuterura aramujyana no muri hoteli yishyura icyumba ngiki ibi ni ibintu nabasobanuriye ngiki icyumba ahantu yishyuye icyumba ejo naberetse everything murebe ngiki ni muri iki cyumba uyu musore ari aragenda yishyura icyumba afata umukobwa arangije arastreaminga live call imwe ku yindi video call umwana w'umukobwa yambaye ubusa nkuko yavutse ibi ni ibintu yampana kuze ejo bundi none turibaza ibi ni iki kumba nari amafoto ushaka none se akoza uri gitangaza buriya nkine video hano se oya kabyara mwenge umuntu ufite iyo video naye inyoherereze maha umuntu ufite video uwo muntu ufite iyo live niba yarayi record akoze niba byari live ubu nabwo baravuga ngo nabwo kandi ibi ngibi ndi gushaka uburyo n'igisobanuro tuza kubiha nkayoberwa none se njyewe mfite ikibazo nago njyewe iyo live nayo nabonye yarari kuri video call n'umuntu yarari kuri live yarari video call ntabwo ari n'umuntu ahubwo n'abantu kuko amakuru angeraho urimo kunyumva yamaraga guhamagara Jihad agahamagara Brian agahamagara Godfather agashyiraho uwo mwana ariko yarari hayi yarari yasinze cyane umwana yari muzima ndashaka kugira ngo arega abakobwa nabone ibibazo bindi dore ya mpano ukuntu yari yishimye nguyu ahangaha ni muri live nawe ariko ntiyari uravuze Brian baramuhamagaye twumvikane rero ndatekereza aha ntabwo nzi kiza simbizi ukuntu biri buze gusobanurwa cyangwa biri buze gukorwa ariko ntekereza ko ntabwo ngiye kuhuza ibintu kuko biri mu nkiko buriya ufite network ndisheri baruwamagara ni rwa station rurimo rurampamagariramo ikupi cyangwa ikibiri kize hano so ibingibi none ko ibingibi biri live umva narindimo ndabaza ngo yararimo arajya live akazajya ahindukiza kamera kerekana uwo mwana yambaye ubusa nyabusa Brian hamagara iyo nimero nguhaye kuri WhatsApp uwo muntu agusobanurire ni umukozi wo kuri hoteli wayibonye reba iyo nimero nguhaye kuri WhatsApp iyo namba reka njyewe icyo ndi kubaza reka tugaruke ku mwana tugaruke kuri simbizi igikurikizwa sinzi igikorwa ariko turibaza abakobwa bahindutse ibicuruzwa n'ibikoresho ibingibi turabyita ndi gukurura mu mutwe habibura ariko rero reka rero nkubwire Godfather nkubwire ikintu kimwe mwebwe hari igihe mamuzi ngo nyine cyangwa twese nyine hari igihe tuba tuzi umuntu akaza nyine akavuga hano ngo umuntu ngo yakoze ibintu tukajyaho nyine tukamuvuga ati ya mpano byagenze gutya nyamaze wazajya gusanga ukabusanga umuntu afite ikibazo nyine muri we ugasa ejo bundi ntabwo nabonye umugabo mu mujyi uri kugenda kubitagura abantu menagura amamodoka y'abantu bamutwara kwa muganga bagasanga umuntu ararembye amerewe nabi ya mpano rero komeza ngewe sinibaza ya mpano ngewe reka nkubwire ngewe urabona bino bintu bya mbere bimara kuba biriya bya mbere by'amavideo yego
ya mpano twarabonanye kuko yazanye n'umushiti wanjye witwa Blaise baza ku kiganiro. Yego. Uri kumva araza nyine arambwira ko yatanze ikirego, ndamubwira ni byiza kuko hano iyo amavideo yawe agiye hanze ntube ari n'ikintu wavugiye kuri RIB nawe baragutwara. Yego. Ariko nyine ukabona yuko ntago ko mana yangize gift ziri kujya kwande bese maze ndebe ibya gift. Oya Branda gift nari bireka nago nongera ariko sugo wewe wabona ikintu kitambutse kuri utamenya hano kigiye. Oya mbaba ndagusabye. Nari very sensitive. Turi kuvuga ku bintu birimo gufunga abantu bageragere. Yego. Urabizi ko nta kintu nka gift ariko turaza kuzigaruka mu kanya. Umva uri kumva? Ndamubwira nari niba watanze ikirego ni byiza ndamubaza se uzi umuntu nyirizina nyine baba warabikoze. Arambwira ati izi video zanjye zimaze nk'amezi 5 ziri hanze. Yego. Ziriya video kumbi twenge nkagira ngo nyine ni ibintu bishyashya nyine byaje muri twebwe twese, kumbi ibintu bimaze amezi 5. Yego. Muri ayo mezi 5 ndamubaza kubera iki muri ayo mezi 5 ukimanda kumenya yuko video yawe iri hanze utahise ujya gutanga ikirego wishinganisha hakiri kare. Byibuza ko iyo ukiza kuza kwishinganisha hakiri kare nta nubwo byari gusakara cyane ngo nyine bihite biba byinshi cyane gutya mu bantu.